baho umugisha siko musirimba mugatera abatangiye gukura ishyari ugasanga ntiwibashije ntunyeganyega numvaga nananiwemo no mu mubiri ukuntu ariko n'imyaka ibimaze kugeramo nimukomeze mukorera Imana mukuri. Haleluya. Impano z'Imana zose zahuriye muri iyi nzu muzabibazwa nari mvuze ngo muzabibazwa abumva byinshi bazabazwa byinshi. Imana ntiyibeshye ijya gutanga impano runaka ku muntu iba yifuza ko yagira umumaro mu mubiri wa Kristo muri rusange. Rero Imana ishimwe, Imana ibarinde ibyo muvuga ku munwa muririmba izo mpano nziza ko gusirimba biragahora bihuye n'ibiri mu mitima yanyu. Haleluya. Icyo gitondo nicyo gitaramo tuzaririmba indirimbo y'umwana w'intama ya Mose, ntimukazabureyo. Haleluya. Kandi mukoresha amahirwe tutahawe yo gukizwa umuntu ari mutoya. Iyo umuntu akijijwe amaze gukura aba afite ibintu byinshi yishe kandi bitasubira inyuma. Nari mvuze ngo bitasubira inyuma. Yesu ni mwiza, ni umunyembabazi, aratubabarira. Mu byo adukiza hari n'ingaruka z'amahitamo yacu mabi, ariko hari ibintu by'amahitamo mabi uheka ukabiheka ukazagera mu masaziro ukibihetse. Warakijijwe, ufite ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe, ufite impano z'Imana, ariko ugaheka amahitamo mabi. Niyo mpamvu kuko ndabona hari abajene benshi mwagize umugisha wo kuba mu nzu y'Imana mukiri batoya, mwigira amasura abiri ngo gusirimba bikuryohere n'ibyaha bikuryohere. Koko sirimbe uzamura umwami ariko no gupfumbatana na girlfriend iyo umuntu yamaze gukura avuga ibyo ashaka nicyo cyiza. Haleluya. Ikindi iyo umuntu ari umubyeyi ahora yumva yagira inama abakiri batoya, kuko waragiye ugonga ibikuta usitara uhirima ukifuza ko wahirimye abandi batazahirima. Sibyo bajene? Ukunde Yesu, mwige ijambo ry'Imana, musenge, murebe ukuntu Imana izabakoresha ibintu bitangaje. Yesu yaratinyutse aravuga ngo muzakora, mpanavuga ngo nugutinyuka, muzakora ibirenze ibyo nakoze kuko njye kwa data. None dore turashaje naho turageza, ubwo ni mwebwe. Haleluya. Reka ne kurondogora, mfite amasengesho ndi buyobore 11:30 muranyihanganira nisohoka ntakomeje gutarama, ariko nzagaruka kubw'ubuntu bw'Imana. Haleluya. Mukozi w'Imana Bishop yampaye ko tuganira ku ijambo rivuga gukorera Imana mu gihe cyawe. Amen. Nakurikiye bimwe mu byo yigishije, nakurikiye amaposte ye apostinga, mwinjiye mu gitabo cya Esteri mwagitinzemo, yavuzeho byinshi. Nanjye ndaza kuvugaho kubw'ubuntu bw'Imana, kandi nizeye ko igihe cyawe rwose uri bugihagararemo uko bikwiriye, kuko ntikijya kigaruka. N'uyu munsi nturi bugaruke. Kindi ndabashimira ko mufitiye Imana umwanya. Uyu mwanya ni muwubyaze umusaruro, kuko hari igihe muzaba mutawufite. Haleluya. Uyu mubyeyi bahagurikije uvuye muri Amerika, sinzi ko muri Amerika habaye gatatu, niba kanahaba gushaka gusanga karimo abantu 2-3. Hari igihe muzaba mutaraha mudafite n'amahirwe yo kwicara ku birenge bya Yesu no kwigishwa amasaha menshi. Ni muyobyaza umusaruro, uze witeguye guhura na Yesu, uze uvuga ngo mwami ndashaka gukoraho, nje gusuka ibyuzuye umutima wanjye, nje kwigishwa nawe, kuko uyu mwanya ntuzahoraho. Hari igihe umuntu atawugira ataguye anabishaka, ariko akaba afite izindi nshingano n'ibindi arimo. Imana ibahe umugisha. Haleluya. Gukorera Imana mu gihe cyawe turabishingira mu gitabo cya Esteri igice cya 4 cyane cyane umurongo wa 14, ariko ndifuza gusoma mereye ku murongo wa 10 ngeze ku murongo wa 17. Imana ibahe umugisha abakobwa ba Yesu twagendanye, komeza ibiyereke n'aba Yesu ariko kandi ni nabanjye. Haleluya. Reka dusome kuva ku murongo wa 10 mu gice cya 4 cy'igitabo cya Esteri. Ngo maze Esteri atuma Hataki ubutumwa kuri Moridekayo ati, abagaragu b'umwami bose n'abantu bo mu bihugu by'umwami bazi yuko umuntu wese umugabo cyangwa umugore usanze umwami mu rugo rw'ikambere adahamagawe, hariho itegeko rimwe gusa kuri bene uwo, aricwa, keretse uwo mwami atunze inkoni ye y'izahabu, bisobanurwa ngo akire. Ariko njyewe maze iminsi 30 umwami atampamagaye ngo musange. Haleluya. Ndagenda mvugaho gatoya dukomeza. Ariko njyewe Esteri, njyewe umwamikazi, njyewe wari ufite ubwiza butangaje, hashize iminsi 30
ubwiza budakora. Haleluya, haleluya. Hari igihe tuvuga ngo umuntu ni mwiza, ariko mwibuke ko hari habayeho gutoranywa. Ni ukuvuga ngo abantu beza mu bandi bari baje, barongera batoranya mwabeza, barongera baratoranya Esiteri aboneka ari mwiza. Ariko ndashima Imana kuko ibisanzwe bidukorera, iyo byanze gukora, Imana ibigiye gukora ikintu gishya. Haleluya, ibigiye gukora ikintu gishya. Kandi ibisanzwe bidukorera, iyo byanze gukora, bituma twerekeza amaso yacu ku Mana. Haleluya. Iyo ubwiza bwabaye zero, reka mbabwire ubwiza, kuko mu bigirwamana biri ku isi muri uyu munsi harimo ikigirwamana cyitwa ubwiza. Amafaranga aratangwa kugira ngo duse neza. Abantu baribagisha. Turi muri siporo, ubu nanjye mu gitondo nayibyukiyemo. Ndwana n'ikizi ngo ntibirongo mpagarare neza, ariko Yesu ashimwe. Ni byiza kugira umubiri umeze neza, ariko ubwiza ni ikigirwamana gikomeye ku buryo kubwizereramo byoroshye cyane, kandi ni koko bujya bukingura imiryango. Haleluya. Ariko ibyo ibisanzwe bidukorera bitakoze, Imana ibigiye gukora ikintu gishya. Haleluya. Kandi bitwigishije kwikuraho amaso no kuyashyira kuri yo. Mana yacu tugire neza. Igihe cyarageze rero, beauty irafailinga. Ntibamuhamagara iminsi 30 umwami ntiyibuka ubwiza, ntiyibuka ikintu na kimwe, kugira ngo Imana ikore ikigambiriye gukora, kandi nikirangiza cyitirirwa Imana. Haleluya. Ariko nkunda Esiteri, nabo yarazi Imana ye. Nubwo yari mwiza, nubwo yari yatoranyijwe mu bwiza, ariko yarazi n'Imana ye. Ibintu rero bitarimo kugukorera, wa mugani umukozi w'Imana yavuze ngo ni ifumbire kurimo gufumbira imigisha. Ibintu bitarimo kugukorera ntacyo bitwaye, kuko biratuma amaso yawe yerekera ku Mana. Haleluya. Biratuma urushaho kwishaka, uretse ko n'igihe bituma umuntu ayivaho, ariko burya kiba ari igihe cyiza cyo kwerekeza amaso yawe ku Mana. Gutsindwa kwacu, kunanirwa kwacu, tumenya ko turi abantu buntu badashoboye, bakeneye Imana. Buriya gukizwa, umuntu agikora ibintu byose bigacamo, burya biragoye. Hari abantu ubuntu bw'Imana bugeraho nta bintu biranga, Imana ikabahamagara. Ariko niyo bahamagaye bimeze gutya, baragera imbere ibyajyaga bibakorera byange, kuko Imana igomba kukwigisha. Igomba kukwigisha kuyerekezaho amaso yonyine, hari nta kindi kintu. Mana yacu tugire neza. Nuko babwira Moridekayi ubutumwa bwa Esiteri. Umurongo wa 12, urumva yamutumyeho ati maze iminsi 30 umwami atampamagaye ngo musange, kandi iryo tegeko ndarizi, nawe Moridekayi urarizi, n'abantu bose b'ibwami bararizi ko uyu mwami ataguhamagaye urapfa. Iyo hageze ntagutunga inkoni urapfa. Ngo nuko babwira Moridekayi ubutumwa bwa Esiteri. Moridekayi nawe arabatuma, asubiza Esiteri ati, we kwibwira yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose, kuko uri mu nzu y'umwami, kuko ni wicecekera rwose muri iki gihe, nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi, ariko we n'ab'inzu ya so bazarimbuka. Aharaho icyakwimitse ngo b'umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki. Haleluya. Nakunze amagambo ya Moridekayi, kuko Moridekayi yarazi Imana ye. Ni koko afite umukobwa ibwami, afite mwene wabo ibwami, ariko abushyiriyemo akantu ko kwizera Imana. Haramubwira ngo ni ukuri nudahaguruka ngo utabare, uri muribwira kuri ibwami wenda ntacyo uzaba, ariko reka nkubwire, nudahaguruka ngo ukore mu gihe cyawe, Imana izahagurutsa abandi, kuko gutabarwa kw'Abayuda bwo bazatabarwa. Haleluya. Wari uzi ko gukora mu gihe cyacu ari amahirwe, ni umugisha Imana iduhaye. Ubu kuba mvuga ubutumwa hano se wagize ngo abandi ntibabuvuga, wagize ngo se ntibahari, kuba hari icyo ukorera mu mpano se wagize ngo Imana ntiyahagurutse abandi, ni umugisha. Moridekayi yarazi Imana ye. Haleluya. Arabizi ko Esiteri ashobora gukorera mu gihe cye, Imana ikamukoresha, ariko arabizi ko aramutse anarangaye ntabikore, Imana itabura gutabara Abayuda. Ibyo ni ukwiringira Imana. Haleluya. Kandi iyo umuntu afite gutekereza nk'uku kwa Moridekayi, arabizi ko Esiteri ashobora gukoreshwa n'Imana, Abayuda bagatabarwa. Arabizi ko Esiteri atanabikoze, Abayuda batabarwa mu bundi buryo. Iyo umuntu afite gutekereza, agirana ibibazo bike n'abantu. Amen. Iyo afite gutekereza ko Imana iyo yatabaye iratabara, haleluya,
iyo itabikoze n'ibikorwa agirana ibibazo bike n'abantu. Umva ibibazo dufitanye n'abantu: naramuhamagaye aranyihorera, namugurije amafaranga ntiyayampa, nararwaye ntiyansura, nagize ubukwe ntiyabutaha, nagize... Reka mbabwire, haleluya, burya Imana niyo itera abantu kutwibuka, Imana niyo itera abantu kutwitaho, Imana niyo itera abantu kudufasha. Iyo umuntu yarazi ko byose bigenwa n'Imana, iyo ntacyo umariye nari ngikeneye, navuga ngo ubu ntihari kuri we, izina ry'Imana ririhabwa icyubahiro, bizaturuka ahandi hantu, bigatuma utagendana umutima uvunitse, nta n'umuntu urakarira, ukaba amahoro. Burya si so wanyu wanze kukwishyura minervari, burya n'Imana yabyemeye kugira ngo uzagire ubuhamya, uzakomeza abandi bana batinze kwiga. Ese wagize ngo abantu bose bazigira ku gihe? Imyaka 6 abageze mu wa mbere, imyaka 10 abarangije primaire, imyaka 18 abarangije secondaire. Oya, harimo n'abarangije secondaire bafite 40 cyangwa 45, kandi abo bantu bakeneye gukomezwa. Hanyuma so wanyu afite amafaranga akakwihorera kugira ngo uzakomeze babandi. Reka duhese icyubahiro, haleluya. Moridekayi yarazi Imana ye. Ndakwifuriza umutima umeze gutya, uzahita ugirana ibibazo bike n'abantu. Uzakomanga niba dakingura uvuga uti nticyari igihe, Imana ntiyabyemeye, reka nkomange n'ahandi. Kandi numara gukomanga kenshi bikanga, uzasigara ukomanga ku ijuru. Reka tumuhe icyubahiro, haleluya. Moridekayi yarazi Imana ye. Aravuga ni koko mfite Esther, naramureze, ariyo n'umwamikazi, yavuga, yasenga. Ariko kandi Esther we nutanahaguruka ngo ukore mu gihe cyawe, nta kintu kizabuza abayuda gutabarwa biturutse ku wundi. Amen. Kagere kuri Esther rero mukunda rwinshi cyane, haleluya. Ngo nuko Esther atuma kuri Moridekayi, aramusubiza ati: genda uteranye abayuda bari Shushani bose, mwiyirize ubusa, munsabire, mumara iminsi 3 ku manywa na nijoro, mutagira icyo murya cyangwa munywa. Nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo. Uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko, kandi niba nzarimbuka nzarimbuke. Moridekayi ahera ko aragenda abigenza uko Esteri yamutegetse. Haleluya. Umwamikazi uvuga gusenga kwa dry, kwa seke, kuko ni watanze uburyo bari busenge. Yaravuze ngo mugende, atuma kuri Moridekayi, bwira abayuda bose basenge, biyiriza ubusa, nta kintu na kimwe bagira gute bafata. Kwiriza ubusa hataraba baba, murabizi abantu bateka bambaye ibigofero n'amashati y'umweru, bagategura ameza, urugo rugahora rumeze nk'urwabaye mw'ibirori. Kubera ko tutabaye ibwami, twagiye tubona mu buzima buterateranya, ibyo bintu tubizi. Ariko ibwami hameze, haba ahantu hahora hameze nk'abaye umunsi mukuru kandi ukomeye. Kwiyiriza ubusa, hari abashefu bambaye ingofero z'umweru n'amashati. Haleluya. Ubuse niba unanirwa kwiyiriza ubusa, hakiri pra imwe y'akawunga ushobora no kukarya kadafite imboga, uyu mwamikazi no kubaho. Haleluya. Agena uko amasengesho azamera. Aravuga ngo genda ubabwira abayuda basenge kandi biyiriza ubusa. Arangije ntiyavuga nk'ibyo abagore bamwe batarimo njyewe, batarimo n'abandi bamenye ukuri. Ibyo abagore bamwe bataramenya icyo bakwiriye gukora bajye bakora. Munsengere, mungireyo, munzamukire kanyarira, mungire mu buvumo, mumbariza Imana ndarushye. Ariko agereka aravuga ngo nanjye ubwanjye n'abaja banjye tuzabigenza gutya, tuzasenga, tuziyiriza. Haleluya. Umwamikazi uzi kwiyiriza ntago bivuka umunsi ikibazo cyavutse. Ntushobora kumenyera kwiyiriza ibwami kereka ukijijwe ugezeyo, uhuye n'Imana ugezeyo. Haleluya. Ariko ubundi hari ahantu hagoye kuhigira ibintu bishya. Nifuza kuvuga ku gihe cyanjye. Haleluya. Nongera mvuge ngo Esther ikindi yari na hambo, kuko yaravuze ngo njyewe n'abaja banjye. Umwamikazi uvugana n'abaje ibyo gusenga, ariko gukomera ko biteye ikibazo. Haleluya. Ariko ni umwamikazi uzi Imana y'iwabo, ni umukobwa wabaye imfubyi ariko azi Imana y'iwabo. Nuvuga ngo uko abaye ibwami bitandukanya haraho nuko bavashiti bari bahari. Umwamikazi ushobora kuvugana n'abaja ngo dusenge, nuko bisanzwe ko bari basanzwe basenga. Haleluya.
umuntu wese n'uw'igiciro mu maso y'Imana. Niyo mpamvu ko umutima wa Kristo ugurira muri twebwe twiga guha abantu igiciro, agaciro, icyubahiro. Uwo muntu ntubuze icyo azaba cyo, niyo atanakiba ngo akomere, ni umwana w'Imana ufite ubugingo buhoraho. Kristo yaramukunze. Avugana n'abaje ibyo gusenga, nabo bajya gusenga. Haleluya. Umwami kazuzi gusenga. Turimo turavuga gukorera Imana mu gihe cyawe. Igihe cyacu cyo kugira umumaro abantu bakimenya iyo twatangiye kugaragazwa cyangwa kugira umumaro runaka. Igihe cy'umuntu gisanzwe ni igihe yavutse kugeza igihe azapfira, ariko cyane cyane igihe yatangiye guca akenge, haleluya, agatangira kugira utuntu akora dutuma amenyekana. Yesu ashimwe. Ariko noneho cyane cyane igihe cyawe cy'ukuri kizazamo ibikorwa bifite repercussion cyangwa bifite impact cyangwa se bifite ingaruka mu bihe bidashira bya eternity, ni igihe wahuye na Yesu. Muzi ko hari ibikorwa kandi bihambaye dushobora kuririmba, dushobora kwamamaza tugashima umuntu, ariko bidafite repercussion, bitidunda muri eternity. Haleluya. Mu ijuru ntibabizi ntibanabibara. Niyo mpamvu umunsi wakizwaga habaye igitangaza gikomeye. Haleluya. Kuva uwo munsi abatarangaye twatangiye kuberaho Kristo. Iyo utanze bigira umumaro mu bwami bw'Imana. Haleluya. Iyo uvuze ubutumwa bwiza, igikorwa ukoranye urukundo, ntabwo bigarukira inahangaha. Niyo mpamvu mu ijuru, oh haleluya, ngo abakanguriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose, ariko n'abanyabwenge ngo bazarabagirana nk'umucyo wo mu isanzure. Kuki? Ibikorwa dukora nyuma yo gukizwa bigerayo. Haleluya. Biriyo. Igihe cyanjye cy'ukuri, igihe cyawe cy'ukuri gitangira umaze guhura na Yesu. Niyo mpamvu nkubwira ngo ukaba mu gatatu utarahura na Yesu, urimo uratakaza umwanya. Kuko nasanze umuntu ashobora kuba mu nzu y'Imana akabyarwa n'ababyeyi basenga, akaririmba, ariko atarakizwa. Reka nkubwire ko Yesu agushaka, kandi ko kuramburiye amaboko, kandi ko Yesu ntabwo ari ibyo mu rusekuruza, ntabwo babiraga abana, ntabwo babitiza, ntubihe inshuti. N'uwawe ku giti cyawe wamwimenyera akakubera umwami. Wakomeza ukaba n'umunyedini, byombi birashoboka, ariko ni umunyembabazi kandi aragushaka. Kandi nasanze kuba umunyedini bivuna binabiha, kubera ko iyo wabaye umunyedini iteka uzakorera gushimwa n'abantu. Ariko iyo wamenyanye na Yesu, haleluya, uhora usiganwa, wifuza kunezeza umutima we, kuko warungurutse mu maso ye y'imbabazi. Usanga nta wundi muntu wo gukorerwa ku isi, usanga nta wundi muntu wo kwizerwa, akagutoza gukunda ibyo akunda. Priorite ziri mu mutima we zikaba izawe. Niyo mpamvu aba bagabo bagenda muri ibyo bihugu, ibiri mu mutima wa Yesu kumva birakuzuye, ari nta yindi nyungu utegereje hano ku isi, kuko isi ntiyabona n'ikiguhemba. Haleluya. Igihe cy'ukuri gitangira umuntu yakijijwe. Niba utaraha Yesu ubuzima bwawe, urimo uraduherekeza, kandi sinkwifuriza guherekeza uyu muryango wa Foursquare, ndakwifuriza guhabwa umugisha bagenewe. Haleluya. Narivuze ngo igihe cyo kugira ubwenge, igihe cyo gukizwa, kugeza igihe upfuye. Ikintu gitangaje rero nuko hari n'abantu iyo bahagaze neza mu gihe cyabo, niyo bapfuye bakomeza bakamera nkaho bariho. Ubu se Paulo ntakiri mu gihe cye, turacyamuvuga. Haleluya. Abavuga butumwe batangiye gucogora bibuka uko yabayeho, bagasubizwamo imbaraga, aracyari mu gihe cye kandi atakiriho. Niyo mpamvu iyo wabanye na Yesu neza, ntupfa, ntusaza. Haleluya. Niyo waba utakiriho, uzaba uri inkingi abazakizwa nyuma bazajya bibuka ngo hano habaye umugabo wakizwaga, hano habaye umugore wakundaga Imana, hano habaye umukobwa n'umuhungu bakoreye Imana. Ubuzima burakomeza bukavuga. Haleluya. Kera nimfa bazavuga ngo hari umugore wakundaga Yesu. Haleluya. Abo twaganiriye haronka babwira ngo ubuhamya bwanjye bwose burya ubuhamya bujya kuri mikoro n'ubutajya kuri mikoro. Haleluya. Bafite ibyo batavugira imbere, ariko bakavuga ati niba yarihanganye muri biriya nanjye nzihangana. Haleluya. Nitubana na Yesu neza, igihe cyacu cyo gukora kugaragara kizahagarara, ariko ubuzima bwacu n'ubuhamya buzakomeza bw'impactinga abandi. Turacyavuga Paulo ntitumuzi, ariko mba numva ameze nkaho nziranye nawe kubera kumutindaho. Haleluya. Haleluya.
hari abantu basanzwe ku isi bavumbuye ibintu bitandukanye bitugirira umumaro, Imana ishimwe, ariko bimwe bizagirira umumaro abantu gusa, birangire bishire niba batarahuye na Yesu. Imana itugirira ubuntu. Haleluya. Abo ni abantu njyewe nawe dufite itangiro, dufite n'igihe tuzapfira. Hari umwe rero w'igitangaza wahagaze mu gihe cye, kuvuka kwe kwaje ari igitangaza. Haleluya. Yitwa Yesu. Yavutse mu buryo bw'igitangaza, abaho mu buryo bw'igitangaza, arapfa, urupfu rwe rwagize icyo rumara, kuzuka kwe kugira icyo kumara. Igihe cye kiratangaje kandi gihoraho iteka ryose. Haleluya. Mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 8 arimo avugana ngo n'abayuda bamwizeye, ababwira ati nimumenye ukuri kuri kuzababatura. Barimo baburana bati ntituraba imbata n'ibiki. Ageze hepfo ku murongo wenda kurangiza 58 arimo ababwira ati Abraham atarabaho, ataravuka, njyewe ndiwo. Barimo bavuga ati kutaragira n'imyaka 50, ibyo bintu bivuga niki? We ntagira igihe, ahubwo ni umutware w'ibihe. Haleluya. Igihe cyose akirimo, ntafite itangiriro n'iherezo. Guhura nawe rero nibyo bituma tubasha guhagarara neza mu gihe cyacu. Nudahura na nyiribihe ntabwo uzahagarara neza mu gihe cyawe. Mbibutse ko guhagarara neza mu gihe cyacu nta muntu n'umwe ufite igipimo cyabyo uretse Imana ifite ibyo yashyize muri twebwe. Nshobora kukureba ngasanga wageze ku bintu byinshi, ariko Imana yo yakureba igasanga nturakora na kimwe cyajana cy'ibyo yabitse muri wowe. Niyo mpamvu guhuzwa na nyiribihe ari iby'ingenzi. Haleluya. Haleluya. Ubutunzi bw'Imana buri muri twebwe ntiturabukoresha. Imbaraga z'Imana ziri muri twebwe ntiturazikoresha, kuko tugendana ubunebwe. Rimwe tuba twabyutse nabi, ubundi twabyutse neza, ubundi twabigiyemo, ubundi twabivuyemo, ubundi twasezeye ku Mana. Haleluya. Ndakwifuriza kongera guhoberana na nyiribihe kugira ngo bashe guhagarara mu gihe cyawe neza, ijuru riryoherwe. Iyo senga mabwira Imana ngo Mana jyumvivurira, umbwire ko muri uko kwezi duhagazemo kwa 10 kwa 2022, umbwire ko kuri kalenda yawe na hahandi wanditse. Murabizi Imana igira igitabo ngo yanditsemo iminsi yacu tutarabona umunsi n'umwe. Undebere ko aho byari bigeze ariho ndi, cyangwa ko nasigaye muri 2015. Kuko ushobora kuvuga ngo ati ibintu kankunda ukamenya, ariko Imana yareba igasanga rutasi ari muri 2015. Haleluya. Ndifuza ko ngendera kuri kalenda ye, nibwo nzaba ndi mu gihe cyanjye neza. Imana yacu tugirire neza. Haleluya. Igihe ndashaka kukivugamo ibintu bibiri. Haleluya. Igihe cya mbere ni igihe kitanzwe n'abantu, cyitwa igihe cyo gutegurwa. Ntabwo tugikunda, ntikituryohera, ngiye no kugituka, ariko nsanga ari cyiza. Nagiye kukibwira ngo kiragatsindwa n'Uwiteka. Ariko ntushobora guhagarara mu gihe cyawe. Twavugaga Esteri, ntushobora kuba umwamikazi uvuga iby'amasengesho yo kwiyiriza, uvuga ngo ndaza kugenda nishaka mfe, niba ari ugupfa ndapfa. Ntushobora kugera aho hantu utaraciye mu gihe cyitwa icyo gutegurwa kandi kitazwi n'abantu. Haleluya. Igihe abantu batatuzi, igihe tutarahabwa podium, igihe tutarahabwa pulpit, igihe nta jambo dufite mu bantu, igihe nta muntu twitayeho, niyo dutambutse nta muntu umenya ko twagiye. Kubw'ubuntu bw'Imana, kubera kuba kuri biriya byuma ntambutse abantu banasuhuza. Yesu ashimwe. Mu Marutansi, ariko mu Marutansi nagatangiye kubaho mu myaka 3. Dore ndanashaje, ndi hafi kugera 50. None se narindiye, nari impari mu gihe cyitwa iki cyo kutamenywa n'abantu, igihe cyo gutegurwa, igihe cy'ingenzi mu bwami bw'Imana, igihe cy'ingenzi ku buzima bwacu, igihe cyo gutegurwa, igihe kitazwi n'abantu. Haleluya. Uyu mukobwa Esteri, mu gihe cyo gutegurwa kwe, ndabasomera ahantu kandi muze kunyambura mikrofone kubera ko hari igiturondogora kandi ngo ubwo ninjye wavuze ngo ndihuta kandi reba. Haleluya. Esteri igice cya 2, reka mbasomere kugira ngo nihute. Umurongo wa 9 kugeza ku murongo wa 10. Ngo uwo mukobwa ashimwa na Hegayi, amugiriraho ubuhake. Hegayi agira umwete wo kumuha ibyo kumurimbisha. Yagize gute? Yashimwe n'inkone y'umwami. Uwo mukobwa ashimwa. Reka mbabwira abantu tureba inyuma. Iyo hari ibyo kugaya turabigaya, iyo hari ibyo gushima
turabishima. Burya umuntu avuga ngo abantu bose baranyanga, nta bantu bose ntibashobora kukwanga. Hari ikintu cyangitse kiri ayiwe murakucyankunda, nijye kuvuga ngo muzongera kuntumira, ariko Imana ishimwe ko ba bishop bazantumira. Haleluya. Iyo hari ibyo gushimwa biba bihari, iyo hari ibyo kugawa biba bihari. Amen. Haleluya. Ashimwa nta kimenyana afite hano. Mwibuke ko batazi uko yaje, ari mu irushanwa nk'abandi bakobwa, ariko hari ibintu bishimwa biri muri uyu mukobwa mu gihe cye cyo gutegurwa, mu gihe cyo kutamenyekana, mu gihe kitazwi n'abantu, kandi iki gihe kiba kitaryoshye iteka. Uwo mukobwa ashimwa na Hegayi, amugiriraho ubuhake. Hegayi agira umwete, ngaho nyumvira, agira umwete wo kumuha ibyo kumurimbisha, amuha n'imigabane ye n'abaja 7 aba yarakwiriye guhabwa bavuye mu nzu y'umwami. Amutoranya mu bandi, amujyanana n'abaja be, amushyira mu nzu y'abagore aheza haruta abandi hose. Ni igiki yabonyweho gituma bamushyira heza harusha abandi? Muri muzajye mwubaha abantu bagendana n'abantu bakomeye. Ntabwo byanditse muri Bibiliya, ariko ushobora gusanga Hegayi yarabwiye umwami ati reka batambuka, ariko ngiye ngufitiye umuntu. Nabonye umukobwa ushimwa, amushyira heza kuruta ahandi, kuko hari ikintu yarebye kuri Esiteri gishimwa. Wenda ni imyitwarire, kuko imirongo ikurikira bitubwira ngo kandi Esiteri ntabwo yari yigeze kuvuga bene wabo cyangwa ubwoko bwe, kuko Moridekayi yaramwihanangirije kutabivuga. Ese ibintu bakwihanangiriza ubihagararaho? Yari umukobwa utavuga. Ubundi imyaka y'ubutoya ni imyaka yo kuvuga ibyangombwa n'ibitari ngombwa. Ariko yari yaramwihanangirije kutavuga ubwoko bwe, araceceka. Nuvuga ibyo mwihanangirije arabifata, arabyumvira. Kandi mwibuka ko uyu mukobwa ari imfubyi. Bura kuba imfubyi biragatsindwa n'Uwiteka, kuko ntugira abantu hafi bakubwira ngo ibi biravugwa mwana wacu, ibi ntibivugwa. Ni ibintu witorera ugafata ibyo kubw'ubuntu bw'Imana, Mwuka Wera yakugeramo akazakwigisha, cyangwa akazaguhuza n'abandi babyeyi beza umaze gukura. Ariko buri mubyeyi nta kwasa. Umubyeyi usakuje aravuga ati gabanya, wakurira abashyitsi akubwira ati oya, wareka kuvuga ngo murakoze akubwira ati bavuga ngo murakoze. Uyu mwana w'umukobwa rero yari yararezwe na Moridekayi, ariko yari imfubyi. Ubwabyo kuba imfubyi byakomeretse. Haleluya. Ku murongo wa 15 ngo nuko igihe cya Esiteri cyo kumurikirwa umwami gisohoye, ari we mukobwa wa Bihayiri se wabo wa Moridekayi, wari waramureze nk'umwana we, ntacyo yasabaga keretse ibyo Hegayi inkone y'umwami umurinzi w'abagore yategekaga, kandi ashimwa n'abamurebaga bose. Igihe kitazwi n'abantu, igihe cyo gutegurwa, Esiteri akitwayemo neza, arashimwa n'abantu bose. Ikindi, yari yemerewe kugira ibyo asaba: ima parfum, ima deodora, ima lipstick, ima foundation, ima katiro, ima. Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo ntiyagira icyo agira gute, asaba. Imyitwarire mu gihe kitazwi n'abantu. Haleluya. Igihe cyo gutegurwa, igihe cyo kugira gute, cyo gutegurwa. Igihe tukiri mu kabati, igihe nta muntu kwitayeho, igihe uhita ntagire n'umuntu umenya ko wahise, igihe wifuza gusura umuntu akajya akubwira ko ataboneka, kuko yumva waza utaza, hari abandi akeneye. Icyo gihe cyo gupfurikwa, Esiteri ntacyo yasabaga, yararimo kurwana n'umururumba. Haleluya. Uwo muntu n'umwicaza ibwami azahicara neza, kuko yarateguye. Mana ishimwe. Hari umuntu urimo kunyumva? Ndashaka kubwira ko igihe cyawe kitazatangira mikrofone na kamera, ngiye kuvuga ngo ni kamerafone, na kamera zose zatwerekeye. Igihe cyacu nikizatangira twatanze umusaruro. Igihe cyacu ntabwo gitangira dufite umumaro turimo tumara, sibwo gihe gitangirira. Nibwo abantu babimenya, ariko siho biba byarahereye. Imana ikunda hariya mu bwihisho kurusha ibingibi biri public. Ibingibi haleluya, haleluya. Kandi naritegereje muri Bibiliya, nsanga abantu bose bajya bahagarara noneho mu gihe cya impact, mu gihe cyo kuzana impinduka, sanga bose Imana ibatindaho bategurwa. Hari igihe ushobora kugira ngo ari Imana ipfa nabo. Reba Dawidi, ababyeyi baramwibagiwe ngo aragiye inka, nubwo ari inka ngira ngo ni intama, araragiye iyo ngiyo. Ni gute umwana wa bucura bamwibagirwa bate? Ntacyo upfa n'Imana. Nari nkubwiye ngo ntacyo upfa n'Imana. Haleluya.
igihe cyitegurwa gituma abantu batuvaho kugira ngo tumenyane n'Imana. Nta kimana ipfa nawe. Haleluya. Ariko urimo uracyitwara mwute ko aba bantu bose Imana izakoresha ibintu bikomeye ko bagira uburyo bacyitwaramo? Dawidi baramwibagiwe, araragiye kugeza igihe se abona mu bantu baba umwami ibyari ikamem. Imana nayo ishyize mu gaciro koko. Ntabwo uriya yamubara. Imana ishimwe. Nusoma ku buzima bwa Dawidi n'imyitwarire ye uzabona uburyo yagenze neza mu gihe cyo gutegurwa. Igihe kimwe se yaramurembuje, yaramuhamagaye muri Samweli wa 17. Aramuhamagara kugira ngo amutume kuri bakuru be abashyira ibyo kurya. Wari umurimo woroheje, ariko niba ukunda gusoma uzacukumbura imyitwarire ya Dawidi. Ngo yarazindutse mu gitondo cya kare. Nuvuga ngo yarihutaga, asigira abandi bantu umukumbi we, arihuta abifitemo umwete kandi nta cyubahiro kibirimo. Igihe cyo gutegurwa umva Imana itumenyera. Haleluya. Ni imirimo idafite icyubahiro, ariko Imana izareba umwete uyikorana. Ni imirimo itazwi, itazamenywa n'umuntu n'umwe. Haleluya. Ni imirimo itazakomerwa amashyi, ariko ni ibintu Imana yitaho. Ni ugukiranuka nta muntu uhari, ni ukubaha Imana nta muntu uhari. Ariko uzi gukiranukira kugemura ibyo kurya, uzaba umwami. Iyo bagutumye ariko bazajya abantu mafanta ntibabona n'amavuta, ariko ubuzima bwanjye vraiment abantu mafanta muri kioske. Uni babona amavuta y'Imana, ariko ubuzima bwanjye barampamagara mu bakoropa, barampamagara mubegera n'intebe. Kuki batamenya ko naje? Ntibareba amavuta, ariko ubuzima bwanjye. Dawidi abikora yihuta, agiye muri ibyo kurya. Haleluya. Nanone kandi arimo acuranga kwa Sawuli, ariko gucurangira umwami uzasimbura warasizwe amavuta. Ariko ngo yaracuraga, ntibari gucuragana, sinzi uko nibe cyane abantu bivuga, yaracuraganaga. Nuvuga ngo yabikoraga yihuta, ajya kuragira intama za se, ajya gucuranga ibwami. Yirukanka, ndamureba ari agasore abikora kiranuka mu gihe kitazwi n'abantu, ariko mu gihe kizwi n'Imana. Haleluya. Igihe cyacu ntabwo kigera y'ibintu byasagaye birabagirana. Igihe cy'ingenzi kiri mu ibanga, kandi uko tugyitwaramo biramataringa mu kinyarwanda cy'ubu ngubu. Ni iby'ingenzi. Haleluya. Umwete yari afite agemura ibyo kurya, niwo mwete yakomeje ajya kwica Goliyati, niwo mwete yakomeje ahimbira Imana indirimbo, niwo mwete yakomeje ari ibwami, niwo mwete yakomeje atanga amaturo. Avuga ngo sinaturira Imana ibitambo ntatanzeho ibyanjye. Nta mvune yigeze agira yo gukorera Imana, nubwo yagegeza amagatsindwa nyine kuko ari umuntu, kuko atari Yesu. Haleluya. Haleluya. Igihe kitazwi n'abantu, nyamara igihe cy'agaciro mu maso y'Imana. Igihe kidutegura, igihe kidukamuramo ibigomba kudukamukamo, igihe kigondagonda kamere zacu n'ubwibone bwacu. Niyo mpamvu Pawulo yabwiye Timoteyo, aramubwira ngo mu nshingano batanga ntibakajya baha inshingano abantu bakijijwe vuba, ngo kugira ngo batikakaza. Umurasi ndimo kukubwira kuko nanjye narahaciye, kuko ubuntu bw'Imana uyu munsi maze iminsi nkirijwe, ariko hari iminsi yo kwikakaza. Ariko Yesu ni umunyembabazi. Aravuga ati reka murwaza rwaze, urutanze tuzagenda tugera nayo, tugende twigira imbere. Reka murwaza rwaze, reka murwaza rwaze. Haleluya. Kambabwire kano kantu ariko abanyamakuru, haleluya. Rimwe narasemuraga, najyaga nkora umurimo wo gusemura, nimukagira tayito. Najyaga nkora umurimo wo gusemura mu rusengero, noneho urumva navugaga mu Kinyarwanda, ntabwo nzi Igifaransa kukivuga ariko nzi kucyumva. Ngashyira mu Kinyarwanda, umukozi w'Imana agashyira akigisha nyine. Kandi umukozi w'Imana warimo kwigisha uwo munsi yigisha agenda buhoro, ko musemura ntabwo byari bigoye. Ariko noneho umva abantu ukuntu bagushuka iyo utarakomera mu Mana. Ntangira gusemura, nasemuye umusemuzi yabuze. Nuvuga ngo ntabwo nari mu bari karifiye, ahubwo niko kundi umuntu abura ukajyamo. Ndasemura, abantu batajya kumurusemura neza rwose, turafashwa. Karibu umukozi w'Imana. Turafashwa n'ibindi nk'ibyo. None umunsi umwe aho ngaho ibintu byaryoshye n'amasemura, numva akantu gatambutse mu mutima wanjye.
karavuga ati ariko Rutansi uzi gusemura pe, uri igitangaza. Numva nanjye ndakakiriye, numva karandyoheye. Muri ako kanya yavugaga A nkavuga Z, yavuga B nkavuga C, nyoberwa ibyo arimo kuvuga, kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi. Haleluya, kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi. Birancanga noneho icyiza rero Imana yashisenga n'umutima, ndavuga Imana none se bigenze gute? Ndavuga ni Mwami Yesu mbabarira, nta kintu umuntu ashobora kwiha atagihawe nawe. Mbabarira Mwami, mbabarira. Urugendo rwo gucara bugufi sindarurangiza, ariko nizi somo uwo munsi. Igihe cyo gutegurwa ni igihe cyo kumaramwo utwo twose. Kandi cyiza nta nubwo tuba tuzi ko tubifite, ariko umuremyi wacu abazi ibyo dufite biri muri twebwe tutanazi ko bihari. Niyo mpamvu adutinzayo, akadutinzayo. Igihe cyo gutegurwa kitazwi n'abantu. Abantu bose bakoranye n'Imana neza, bose barakigize, bose bagishamo mu buryo butandukanye, mu myaka itandukanye, bitewe n'aho Imana ikujyana n'imigambi y'Imana ku buzima bwawe. Haleluya. Niwitegereza ubuzima bwa Yosefu, uzasanga Yosefu yaritwaye neza mu gihe ataramenywa n'abantu. Ku ntangiriro bene se bajya kumwanga, ntabwo yifatanyaga n'imirimo yabo mibi, ngo yajyaga barira se inkuru z'ibibi abavandimwe be bakora. Haleluya. Mu gihe kitazwi nabwo yubahaga Imana, mu gihe kitazwi n'abantu yatinyaga Imana. Yesu ashimwe. Bisa nkaho Imana yamutaye, kuko inzozi ze ntazi niba zizasohora. Ari mu rugo kwa Potifari, umugore aramubeshyeye, ikinyoma kirafashe. Hari igihe dukijijwe rero tuba tuzi ko niba tubeshyera ibinyoma bitazafata. Hari igihe bifata bien kandi ukijijwe. Imana igaceceka, iraceceka, baramubeshyera kirafata. Ariko ndagira ngo wumve imyitwarire mu gihe nta muntu n'umwe uri bimenye ko yakoze n'icyaha. Kuko umugore yari akeneye ibanga, mubyibuke, ntibari kubyasasa, abandi bagaragu ntibari kubimenya. Shebuja bwo shwi, kuko umugore ntiyari kwivamo. Mu gihe kitazwi n'abantu, mu gihe cyo gutegurwa kitazwi n'abantu, imyitwarire yaho niyo izagena ingeno, urugero, revo yo gutumbagizwa kwacu. Kiba kimeze nko gukubita agatenesi hasi, uko kamanuka cyane niko kazatumbagira cyane. Reka duhese icyubahiro. Haleluya. Nifuje kukivuga mu gihe cyanjye, kubera ko akenshi iki gihe ntikizwi n'abantu, natwe ubwacu ntitukibara, tuba twumva dutegereje kuzagaragazwa mu gihe runaka, bigatuma aha hantu tuhatsindirwa, tutahitwara neza, tutahashakira Imana, dufite imyitotombo mu mitima yacu, turakariye abantu ngo ntibatwibutse. Kandi nacyo kiba ari igihe cyanjye, ariko ni igihe cyanjye gifite indi sura. Ni igihe kitazwi, ni igihe nta muntu unyitayeho, ni igihe ahubwo wagira ngo Imana irakoresha abantu bose kundwanya. Ariko se barakurwanya? Oya, Imana irashaka kumaramo ibintu bigomba gushiramo mbere y'uko ugaragazwa hari ibwami. Imana yacu tugire neza. Haleluya, haleluya. Muzi ko iki gihe kitazwi na Yesu yagiciyemo. Amakuru y'ubwana ya Yesu akubiye mu murongo mike cyane muri Luka 2:51-52, ngo amarukana nabo ajya i Nazareti, agahora bumvira. Ibyo byose nyina bibika mu mutima we. Yesu akomeza kugwiza ubwenge, abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Akadomo. Igihe kitazwi n'abantu, igihe nta bitangaza birakoreka, igihe nta kivunge kiramukurikira. Haleluya. Erega Yesu nubwo bamwanze, bimwe mu byo bamuhaye harimo ishyari, kuko Yesu yagize hiti kuri. Haleluya. Ese bibwira ko guhagarara mu gihe cyawe bizakuzanira abakunzi gusa, bizakuzanira n'abanzi, ariko nta kundi. Haleluya. Ariko nawe yagize igihe cya bucece. Bibiri kavuga ngo aramanuka ajyana nabi Nazareti, agahora bumvira. Akadomo. Abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Akadomo. Tukongera kumubona rero yagaragajwe. Nubwo igihe cy'umwana w'Imana cyo kumvira kitajya kirangira, ariko iki gihe kitazwi tugitsindirwamo kenshi, kubera ko iyo twamaze kuba publique hari n'ibintu utinya atari uko watinya Imana, ukabitinyira icyo bazavuga. Haleluya. Ikigero kitazwi n'abantu, urubaha Imana tu, kuko ari Imana,
kuko barakuvuga se barakuzi ashwi. Mana yacu tugire neza. Ndi kuvuga ku gihe cyanjye kitazwi n'abantu, ariko rimwe na rimwe nanjye ubwanjye ntamenya ko ari igihe cyanjye. Ese hari umuntu unyumvise? Hari umuntu unyumvise? Haleluya. Mwuka wera kongorere ukukwiriye kwitwara muri icyo gihe abantu batabara, n'imiryango rimwe na rimwe itakubara. Iyo hari inama zikomeye z'umuryango ntago baguhamagara kuko urasa nkaho ntacyo uri butange. Iyo wabuze hano mu rusengero hari n'igihe tutabimenya. Mana ishimwe. Haleluya. Ariko hari abandi bantu basiba bikamenyekana ko basibye, kandi si twe tubigena. Ariko imyitwarire yo mu gihe udakenewemo n'abantu, mu gihe gisa nk'ikitazwi n'umuntu n'umwe, nawe ubwawe utazi ko ari igihe cyawe, ni iy'agaciro kuri batwebwe bari mu bwami. Nongere nkubwire ngo izagena ingano y'itumbagizwa ryawe, y'umumaro uzatumarira, y'umumaro uzamara mu bwami. Amen. Reka njye ku gihe kizwi, kiraryoshye hanyuma ndangize. Haleluya. Igihe kizwi, igihe cyo guhabwa platform, igihe ufite ubushobozi runaka, igihe ufite ijambo, nacyo ni igihe cyiza cyo gusiganwa no kudatakaza umwanya. Ariko nanone uzasiganwa, uzakorera Imana neza, uziha Imana n'ibyawe byose, bitewe n'uko uzi neza ko hahandi hatazwi ari nta muntu wagukuyeyo, ari Imana yonyine. Haleluya. Icyatumaga Dawidi mu gutambira Imana amaturo atavunikana mba, muribuka ko Imana yamubujije kubaka ihema, kubaka urusengero. Haleluya. Yarambwira ati wamenye amaraso menshi, ibiganza byawe birimo amaraso, ntuzanyubakira. Umuhungu wawe Salomo niwe uzubaka. Ariko kuko azi ku butunzi afite yabuhawe n'Imana, kuko azi ku bwami Imana yamukuye inyuma y'intama aragiye ikamugira umwami. Haleluya. Aragenda aregeranya iby'Imana itamubwiye, yegeranya ibiti byo mu ishyamba by'igiciro cyinshi, yegeranya amazahabu, yegeranya ibikoresho. Haleluya. Ntushobora kwanga gutangira Imana iyo uzi ko ariyo ukesha kubaho. Ariko iyo ubikesha bene wanyu, iyo utekereza ko hari akantu k'agakoryo kabayeho, gutangira uzajya wumva amafaranga yawe ufite mu ruhari. Nariyigiye umuntu w'umuhanga, hari ibintu by'ibikorwa nkora ukora, hari abanyabwenge bafite nk'ubwawe cyangwa babukurusha, uyu munsi bacanganyikiwe. Uzi ko kwiga no kugira ubwenge atari byo bitanga amafaranga. Uzi ko no gucuruza cyane hari igihe ucuruza bikanga. Ariko iyo tuzi ko kubw'iminsi yo guhishwa, iyo twabonye Imana idupfunyurayo, iyo twabonye Imana idutabara, mu gihe cyacu tuzasiganwa. Kandi nta kintu kibaho tuzima Imana. Umwanya wawe uzayiha, amafaranga yawe uzayatanga, buri kintu n'umugisha gusabwa n'uwaguhaye. Haleluya. N'umugisha kugira icyo Imana yifuza kuri njye. Umuremyi w'ijuru n'isi utagira icyo akena, utegeka mwese kugira icyo ankeneraho. Haleluya. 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 Gusiganwa kwacu mu gihe twagaragajwe, mu gihe Imana yadutije udufaranga n'uduplatform n'utuntu runaka n'utumodoka n'utuzu n'utuzina. Pastor Kado yavuze ngo nukwiriye gupfa utaragira titre. Haleluya. Igihe Imana yadutije utwo tuntu twose, bizagira umumaro mu bwami, kuko uzi inkomoko yabyo, kuko uzi aho Imana yagukuye, kuko uzi ko ariyo ubikesha. Uzahora usiganwa uvuga uti Imana ndifuza kugukorera ikintu cyose namenya gukora, ikintu cyose wakenera mu bwami bwawe. Reka mbabwire ko iyo umuntu ari mu gihe cye neza, yarabanye n'Imana neza, ntabwo akorera mu mpano runaka, igikenewe aragikora. Haleluya. Ntabwo turi abapasiteri bagomba kwigisha gusa, niba hakenewe amafaranga nayo urayatanga. Haleluya. Ntabwo ugomba kuririmba gusa, niba hakeneye gukoropa nabyo urabikora. Ukora igikenewe kuko uzi ko byose ubikesha Imana. Hari abantu bakunda Imana uyu munsi badafite imbaraga zo guhagarara nkanjye, badagaze ku maguru abiri, baryamye ku bitanda byo kwa muganga. Ubu ndobanure ngo nzabwiriza aho sinzabwa utuntu two kurobanura.
no kutamenya Imana dukesha byose. Ni nayo mpamvu rero idutinza muri cya gihe cyo gutegurwa. Bamwe bamara y'umwaka umwe, bamwe bamara y'ibiri, bamwe bamara 5, hari n'abantu baherayo mayinga 15 mu gakiza shwi 20. Ubwo ni kurekura uretse no kukubura n'ubugingo. Imana itugirire neza. Haleluya. Iyo tugeze mu gihe cyacu kigaragarira abantu, guhora wibaza ubuntu wahawe n'Imana bigutera guhora uvuga ngo data ntegerejeho iki, aranyifuzaho iki. Ikintu cyose akongeye uhita umubaza ngo kukimpaye ugikeneye mwiki. Iyo watindanye n'Imana mu gutegurwa, amafaranga wongewe, ubushobozi uhawe, ntabwo uhita wirebaho ngo wipangire. Wibaza impamvu Imana ikwicaza aho hantu, impamvu Imana iguhaye ayo mahirwe, impamvu Imana iguhaye uwo mugisha. Irashaka iki? Kuko nayo ibifite igishaka. Ni umushoramari w'ukuri, udashora imari ihomba. Use kuguha amafaranga nta muntu n'umwe uzayungukamo bimarira iki? Kuguha amafaranga atazavuga ubutumwa bwiza, atazohereza abamisiyoneri, atazubaka urusengero, atazagaburira imfubyi, hanyuma yongere kongera yandi, biyungura iki? Kingiye kuvuga murakomeza mu nkundera. Hari umuntu ugira akazi ntagire icyo byungura ubwami bw'Imana, yanakabura nta gihombo cyabaye aha nta gihombo kihaba kuko n'ubundi ugafite. Oh, haleluya, haleluya. Reka tumuhe icyubahiro udukunda, udutegura mu gihe tutazwi n'abantu, mu gihe kitazwi, akongera akabana natwe no mu gihe kizwi. Kizagushoboza kuba neza muri icyo gihe kizwi no guhora wibuka ubuntu wahawe no kumubaza ngo uranyifuzaho iki muri ubu buntu nagiriwe. Ariko kandi aha hantu ikiharinda n'igituma tuhatinda kandi tugakomeza tukagira umumaro ungana n'uw'Imana twifuzagaho, nanone harindishwa ibintu bitagaragarira abantu. Muribuka ko mu gihe cyo gutegurwa nacyo ni igihe kitazwi, ni igihe kitagaragarira abantu. Imana yacu ni Imana ihora ireba mu mutima. Mu gihe kizwi rero n'abantu, mu gihe dufite ijambo, mu gihe dufite icyubahiro, mu gihe dufite icyo gutanga, mu gihe dufite amafaranga, koko hagarara mu gihe cyawe uhore wibuka umuntu Imana yaguhaye kandi ubukoresha utizigamye, kuko yabukwambura ikabusuka ku wundi muntu. No gukorera Imana ikintu icyo ari cyo cyose, habe no gutanga, dore ko ari byo twanga, gutanga amafaranga, habe no gutanga. Nagira ngo nkubwire ko ari umugisha n'ubuntu Imana yaguhaye. Gusa mu ihame ry'isi siko bimeze. Mu isi iyo utanze uba wambuwe, ubunyazwe, ariko mu bwami bw'Imana haravuga ngo iyo utanze, ngo utanga agira umugisha kuruta uwuhabwa. Haleluya. Iki gihe rero cyo gukora no kugaragazwa kirindishwa ibintu bitagaragara. Kubera iki? Kuko Imana ireba mu mutima iteka, izahora ureba motive behind yivuga butumwa ryanjye. Se no kumenyekana, se no gukora izina. Kandi mwebwe mushobora kutabimenya, ariko yo izabibizi. Se ni ishyaka ry'abakizwa, se ni umwete gukundisha abantu Kristo. Motive behind. Kuko abafite ishyaka ry'ukuri n'abafite itari ry'ukuri bose barasa. Twese turavuga cyya kikaturenga. Ariko aha hantu kugira umumaro mu gihe cyanjye birindishwa ibintu bitagaragara. Haleluya. Kubana n'Imana mu ibanga, ko mbanira Imana yanjye mu ibanga mudahari, ko mbanira Imana yanjye mu ibanga, bizatuma ijuru rivuga ngo turanezerewe kubwe. Turamwongera n'ahandi n'ahandi n'ahandi. Igihe cye kizagira umumaro, azagira umumaro benshi, kuko ijuru rikeneye abantu rituma, ijuru rikeneye abantu rikorana nabo
ariko kuko ijuru rireba mu mutima rizakongera cyangwa riguhagarika ahantu hamwe cyangwa rikunyage no kubyari rimaze kugerwaho. Haleluya. Aha kandi ijuru rigutegerejeho gusubiza nka Esiteri. Niteguye no gupfa. Haleluya. Tekereza ko tunanirwa gukizwa ari nta mihoro, nta muntu ugiye kudutera inkota, nta muntu ugiye kutwica, nta muntu ugiye kudukereza n'urukero nk'uko mu Baheburayo havuga ngo bamwe bakereshwaga inkero. Rura rupfa iteka rurankanga kuko ntekereza urukero rwinjira mu igufa rukamanuka ukavuga uti ni Yesu ndamukunda ndamwizeye ni umwami wanjye, bakongera bagakerera. Aha hantu rero ijuru ridutegerejeho gusubiza nka Esiteri. Kuva Imana ibishaka, nubwo nabura ibyanjye byose, nubwo natakaza ibyanjye byose, ni urugero rwo kwizera rutangaje. Uzi igituma abantu badatanga ibya 10? Ni uko babona amafaranga basigaranye ari makeya. Hanyuma se ko ari makeya yo wayahawe nandi? Yo wayakuye yataza se? Ariko Esiteri avuga ngo niteguye kujyayo, nantunga intoki nantunga inkoni fine, ariko natantunga inkoni no gupfa niteguye gupfa. Haleluya. Icyama mu gihe cyawe ugahaguruka nk'umuhungu nk'umukobwa uvuga ngo ubwo Yesu abikunda, nubwo natakaza ibyanjye byose nzaba mu byo Yesu ashaka, nzaba mu byo asaba. Haleluya. Ntiwenda no gupfa, nta nicyo wenda kuba, dore n'abamazima baragenda bakagaruka. Ntaswe twebwe turi muri iyi Kigali, inzara y'umunsi umwe ntakizagutwara, ntacyo uzaba, ngo barakwirukana mu kazi. Vrema umukristo umuririmbyi ugatinya ko bakwirukana mu kazi, ugasambana na bosi. Koko isi nibiyuzuye n'ibya data, uzakavemo ugende bakwirukane. Tuzajya tuvuga ngo yahowe Yesu, yirukaniwe Kristo. Ariko niba abantu b'imfura bajya bitegereza ubugizi bwa neza bw'abandi, umuntu wese wakugiriye neza iteka wifuza kumwitura. Ubudata niwe utareba ibyo wigomwa kubwe. Ubudata niwe utabara iyo watanze kandi atari ufite byinshi. Uretse ko nasanze nta na byinshi bibaho, gutanga kose kuravuna. Haleluya. Ubudata niwe utareba. Ubudata niwe utareba imvune yawe, uza muri repetition ukubahiriza isaha abandi bataje batabyitayeho. Ubudata niwe utareba imisengere yawe hano mu gitondo iteraniro ritaratangira. Ubudata niwe utabona. Haleluya. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Igihe cyawe ni iki ngiki. Imana ishima ko ba Paulo bagumaho nubwo tubakunda bari ko bagihari, ariko uyu munsi ni wowe nanjye. Waba ufite izina rizwi, waba ufite izina ritazwi, icyo siyo cyangombwa, ahubwo hagarara neza. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Abari muri Kristo Yesu ntibabaho ko bwabo. Ibintu byo kugira porogaramu na gahunda tuba twarabirangije. Ntago nakwiterura uyu munsi ngo mvuge ngo ndashaka gutura muri Amerika. Si heza se? Si heza? Ntago ari we mvuze, wowe uracyafite umudendezo wo gutura aho ushaka, ariko ngiye umudendezo wo gutura aho ushaka, aho nshaka wararangiye. Nagisura nagaruka, ariko umudendezo wo gutura aho ushaka happy. Kubaho ni Kristo, no gupfa ni inyungu. Mume ku mavuta. Haleluya. Haleluya. Igihe cyawe aho Yesu adafite ijambo ntabwo ari cyo. Nubwo wakubaka ama etaje, yo nubwo wagira izina ryamamaye, iyo Yesu nta jambo afite mu gihe cyawe, icyo si igihe. Haleluya. Ariko igihe cyanjye cy'ukuri ni igihe Yesu afite mu ijambo, anyerekeza ibumoso tukerekerayo, yavuga ibijya iburyo tukajyayo. Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Uyu mwami araryoshye, twagize umugisha, atumenya mu mazina. Ugira umugisha agira ibyo agusaba, none urimo uragenda buke buke. Reka nkubwire n'utagenda wihuta hari abandi bazagenda. Haleluya. Kumukorera ni amahirwe, kumutangira ni amahirwe. Maze kubimenya uko ngize umugisha wo kugira amafaranga,
njya ntanga, ni ukuri kw'Imana, harya kurahira ntabwo byemewe, ariko ni ukuri njya ntanga nezerewe. Niba hari ikintu kindyohera ni ukugira some nini, amount nini, nkayitanga mu bwami bw'Imana. Haleluya! Nutabikora abandi bazabikora. Mane baho umugisha. Duhagarare mu gihe cyacu, cyaba wowe uri muri cya kindi kitazwi n'umuntu n'umwe, kidahawe agaciro n'umuntu n'umwe, wibuke ko ariho hakorerwa umurimo ukomeye. Agatenesi badunda cyane niko gatumbagira cyane. Haleluya! Inzu ndende zose bazicukura fondation ndende. Yesu urimo uracukurwa, urasenga kugira ngo bizamuke bikamanuka. Uza mu gatatu n'utuntu wari wifitiye wagera ugasanga uzi nuko byagenze. Umara muri 40 jours usenga ku kazi barimo batanga promotion, wowe ukagira ngo ntibanakuzi. Byihorere kabicukuke, hazabaho umunsi wo kugereka iki. Imana harya abantu babashinzwe marketing bitwa ngo iki? Mupeza doctor, abantu bashinzwe ku marketing ikigo. Okay, reka tuvuge ngo marketers ahari. Imana niyo imarketinga ku rwego ntarabona. Haleluya! Imana izakumarketinga. Haleluya! Imana izakuvuga. Buri ibitekerezo bijyanye mwese n'ibyanjye n'iby'abandi, byose Imana ijya ibivugiramo. Uzi ko Imana ishaka kugutera kuntekereza, ukagira ngo wankunze wantekereje, ari Imana yabishyize muri wowe. Mutekereze, musengere, mushake. Imana, oh haleluya, izi ku marketinga. Ntukeneye gushakisha utuntu tw'uduconnection kandi ukiri mu gihe cyo guhishwa. Ihisha ahubwo cyane, ushaka Yesu cyane, utinde mu nzu cyane, kuko nta na telefone iri buguhamagare. Ariko Yesu azi kwamamaza, aragufata akagutereka mu bitekerezo by'umuntu utakuzi. Haleluya! Igihe cyanjye ikitazwe n'abantu, cyo nanjye rimwe na rimwe ntamenya ko ari igihe cyanjye. Ureke tugihagararemo neza. Imana ibahe umugisha. Urakoze.